cyane kandi mbifurije ibihe byiza nzi ko mu mezi nda cyane kabisa. So ni umukino ukomeye cyane wahuzaga na ekipe ya Paris ndetse na ekipe ya Constantine Sport Club mu gihugu cya Algeria. Birangiye rero ikomeje ko se yatsinzwe. Ndi kumwe n'umunyamakuru ukomeye cyane, bimeze bite? Bimeze neza cyane. Ni match wabonye ute? Ndagira ngo mu by'ukuri ucemo mu gace cyane umuntu utabashe gukora iki game, iyo uzabashe kumva atmosphere uko byari bimeze kunyuma polisi itakaze, mu by'ukuri kandi yatangiye yirusha cyane. Wari umukino mwiza, ukurikije ukuntu polisi yatangiye, icyizere yari ifite cyari gihagije ko nyine yashoboraga kuba yakitwara neza ikaba yanatsinda, kuko twabibonye ko Constantine nayo yari ifitemo akantu k'ubwoba. Iminota mikeya 22 bari kubisamo pressing, wabonye ko babibonye mu gitego kimwe. Ariko ikintu twaje kubona polisi nayo nyine physiquement iri hasi, batangira kuruha no uko kuruha no kuba je y'abarabu batajya barambirwa batajya bagwa hasi batagenewe nagari abantu bavuga ngo byarangiye ngo ba giving up, byatumye babona neza nyine polisi imeze gute mu kibuga, wayishushanya gute, wayikina gute, birangira amakosa amwe n'amwe abapolisi bagiye bikora ku giti cyabo ariyo abatsindishije. So umutoza Mashami Vincent icyo wavuga mu by'ukuri kuri Lamplace yakoze, wavuga ko nabyo byagizemo uruhare byuzemo gutakaza kwa ekipe? Ya byabigizemo uruhare ku kigero nk'icya 70%. Nago byari ngombwa nyine, okay, wenda we nk'umutoza wafite uko ari gusoma game, ariko natwe nk'abari hanze dufite ukuntu turi kuyireba. Nago byari ngombwa ko akura muri amugande bazanye ngo yinjizemo undi muntu uri munsi ye. Hari atwese tubona ko game nawe ubwo ko ari kuyisoma bishobora kuba atari ko bimeze, ngira ngo yakuye muri amugande yinjizamo nibari umwana w'umunyarwanda Simeo ndakeka. Travail ya Simeo na Travail ya mukinyi w'umugande ntabwo byanganaga. Urebye kuri Lamplace yakoze muhajira atinze kuvamo yamukinishije ikibuga cyose. Muhajira twari twabuze umwanya ari gukina. Kumukinisha imyanya ingana kuri ya yose, hari benshi byaje bibangamira mu kibuga ntitubone performance yawo. Kuko bajyaga kwisanga bakisanga kuri barari babiri, kuko ari umukinyi w'umutitireri bakamwubaha bakamureka akayobora je. Rero yananiwe cyane nubwo batinze kumukuramo, ariko Sofa nawe ari mu bantu navuga ko batumye polisi itabayo nyine ya nyayo ngo yire kurenga ikine. Ikindi kubura Rishari Kirongozi muri iki kibuga nabyo byabagizeho ingaruka ikomeye cyane, ubona ko polisi nyine nagipresinga nagigenda, ariko byibuza we yaza kuba hari nawe agenda guhirana uramuvuga iki muzamu neza imwe rukundo arankanze arankanze, ariko nyine sinzi wenda rukuntu match itaguhira arankanze. Ntabwo nari ntegereje kubona uneza imukina kuriya kuri match nk'iyi ngiyi. Numvaga ari umuzamu mukuru, umuzamu wa ekipe nasiyonali, ari umuntu ufite ubwenge gukora, abazi gutekereza vubana vuba. Ntekereza ko amakosa twabonye abadefanseri be nawe yayabonaga yayasomaga, kuko ni baro bafataga bakayirukankana bagaca ku badefanseri bakamutsinda, ariko nawe agakora ikosa agasa nk'usohoka atanakongera agasubira inyuma. Biriya ubwabyo bigaragaza ko nawe nyine ntabwo uri gusoma uyu mukinnyi nimukurikira agiye gukora iki, nimukurikira se kanshinga nyine nibyo yatekerezaga. So ntekereza ko nawe iyi game yawe ntabwo amubereye nziza, ntabwo amuhiriye cyane. So polisi yatakaje birababaje cyane. Muvuye ku muri press conference nce kuri bagenzi banje, numva bavuga ko ngo bitagenze neza cyane, we wari uriye bigenze bite? Ntabwo bigenze neza. Urabizi ko muri kugakora press conference Ferwa bavuga ko umutoza azatanga interview, wabonye ibihano bashyizeho bya bintu kandi byatangiye kwa Mashami, hari ukuntu yoherezagayo nuze umwungiriza ari nako ateye niko arabikunda. Mashami biracyahari, ni umuntu udakunda kwakira intsinzwi, reka mbivuge gutyo, kandi itangazamakuru ryacu arariza. Twe ntabwo tujya dutorera, iyo watsinzwe nyine turakubwira, niyo watsinze turagushimira. Nkuko Darkonovic yaje anagatsindwa kuri Super Cup, wabonye batuka turi kumuhata rero ejo yatsinze azamu turahindura, niko bimera. Ntabwo cyakaba ari ikintu cy'igitangaza, yakaba yitabira press conference nk'umutoza mukuru, umutoza watoje ekipe nasiyonali, umutoza twubaha, amplisi tunakunda, uri professional, yakabaye nyine arekera kugira amarangamutima menshi cyane mu kazi. Niba bitagenze neza ukaza kugushimira imikino, nuko amahirwe nuko atariya nuza yatariye Ferwa, naho ubundi byari ibindi bindi yari amadorari. Yesu kuri Ferwa fire ikamera akayatanga, ndabizi neza ko yatsinzwe Mashami aho kugira ngo azari yatuvugisha yakemera agatsindwa, ariko maybe kashobora kuba wenda yemeye kuza kuko ndabona niba adasohotse araje. So yeah, maybe ko bashobora gukorana. Okay, so reka mushimire cyane kabisa kandi twe byiza, murakoze nawe ndabashimiye. Tutacyagana n'abanyamakuru bagiye batandukanye nyine kugira ngo bagende atubwira imba mutima zabo, ndetse n'uburyo ki babonye uyu mukino, umukino utari woroshye n'aka na gato ekipe ya Paris yagombaga kwishyura ndetse ikanatsinda, ariko bije kurangira mu by'ukuri garitswe ekipe ya Paris. Na n'ubu ndakibaza bipfirihe bwana Judos. Urakoze Tistash. Icya mbere ekipe ya Paris navuga ko gutsindwa bitego bibiri ku busa hariya muri Algeria byatumye icyizere cyabo gitakara cyane. Ibitego bibiri ni ibitego byinshi, kuko batekerezaga ko umuntu wese yavugaga ngo iratsinda irasabwa ibitego bitatu ku busa, cyangwa se ikinyuranyo cy'ibitego bitatu kugira ngo yizere gukomeza. Rero ukabona yaba abafana, abakunze umupira w'amaguru, ndetse n'abakinnyi bwabo n'abatoza, yewe no mu bayobozi, bumvaga ibyo bintu si ibyo nyine byandi bavuga ngo by'umupira
ngo umupira ngo uridunda ariko umvaga ntaho byahera bibi cyane ku mwarabu byashoboka ko watsinda ariko gutsinda bitego bitatu ku mwarabu ku busa byo byari bigoranye ikipe ya police yatangiye neza yigana ikipe ya IPR ku munsi w'ejo kunabigenje itangira itsinda igitego abantu bajya mu bicu bavuga bati bishobora kuza kumera neza ariko ntago byatinze ku makosa y'umwataka mwataka noze se noze mushadidie taichi taichi ariko ari ibintu by'ibicross yare kuraga mwa bamenyeza taichi yagiye gucenga cenga bidacengeka bituma bamwa ku mupira kandi ikipe iri concentrer ngakura buri mukinyi wose yumvaga imbere zamu agomba kuba ikintu cy'efficacité agomba kuba gifite kugeza no kuba defenseur bayisa Yakubu bose batishyizaho ko bashaka gutsinda Isa Yakubu ya birangira atakaje umupira contre attaque imwe y'imbaraga umwataka numero 9 w'ikipe ya Constantine ayitarangiza niho match ya Fili bakinganya kimwe kuri kimwe police yase ya mubare yo gutsinda ibitego 4 hanyuma ikipe ikaguma kuri kimwe byaje no kurangira gutyo igice cya kabiri police kina yatakaje icyizere Bamugani wa Tanzania ati wamepoteza matumaini batakaje icyizere cyose kirarangira kugera nubwo ikipe yabonye ko nabo bitakaje icyizere kayibona irabakinisha noneho kuko iri ikipe nubwo yagize yahushije n'uburyo bwinshi cyane birangira ikipe itsinze itego cya kabiri byashoboka ko yanatsinda n'icya gatatu n'icya kane Mashami vise ni nkuko gena narabisesenguye mbere mvuga nti Mashami ntagaruka muri mira hitaka Mashami vise nabivuze mbere yagitombora Constantine navuze nti azavamo azavamo kubera ko Mashami tumuzi mu ikipe y'uga mavuga ntacyo yatumariye tumuzi mu ikipe PPR nawe ngire ngo ugiyemo watwara igikombe cyano mbere mu gihe mu ikipe PPR niho tumuzi ariko kandi bose yagiye atoza biranga ryo ku ikipe mu makipe ya Afrika ni kuri areshya ganye nubwo reka twitegurire umwaka utaha birebere police mu championnat gusa abantu police bari kuyitiranya muri championnat nta kipe zapfa kuyitsinda kuko abakinnyi ifite abanyamahanga ifite urano ko bari ku rwego rwiza cyane nka Nigeria uyu waruri mu ikipe ya Kiyovu yajemo nubundi ukinyese zishize Abed Bigirimana aba defenseur b'abanya Nigeria urabona ko ari ikipe nziza hano imbere mu gihugu izatanga kazi ariko nawe bizaterwa n'amashami vise n'uburyo azitwara iki nagira consistency ikipe izakomera ariko naza na bimwe byo kudashimwa kabiri abanyamahanga ntacyo bazayimarira kuko polisi ahantu tuyibukira cyane igeze kuba polisi kanga amakipe ni sezo 2011-2012 tozwa n'umunya Serbia witwa Goran Kopanovic niyo kipe yaje isa nk'icharenginze isha gutwara igikombe turavuga tuti yabena nka tarako nayo ikazi kaba yakinjiramo iga habya penalty Goran Kopanovic agiye ikipe ya polisi bagumye kuyivugira ko ari ikipe y'ikidakama ngo ishora menshi gasara urusenda meme na IPR niko abantu bayivugaga ndetse n'ubu ngubu nuko gaye ikipe ya Peru mu kino ya Afrika igeraye kandi buri munsi horamo rero navuga ko ikipe ya polisi yahuye n'ikipe ikomeye Constantine ikipe mu barabona kubwiye ngo hano mu Rwanda kubera ibintu twishyizemo ugitombura ikipe ukavuga ngo niyo mu barabo niyo abari yo mu kicu cya gatatu babanza gutsindwa itego kimwe kubusa mu mutwe aba ati tujye icyambere banza kuvuga ngo tujye gutsindukira n'umwarabo ntabwo byaba byoroshye ikipe ya Constantine ikipe nziza nkuko mutoza wayo amazi kuvuga muri press conference yariya nawe yashimye ikipe ya police yavuze ko hari ikipe ifite ama individu menshi afite abakinnyi bashobora gukina imipira yabo cyangwa se je yabo ku giti cyabo ari gukabona ko ari abakinnyi beza ubwo rero police ivuyemo mu mikino nyafurika ku itsinda ku ijonjora rya mbere ubwo niza itwitegurira hano Nyarugenge twikinire na za Magaju dukinira n'ima ekipe turebe ko ibintu byanyine neza gusa bishobora kuzatanga akazi muri championnat mashami ngo birangiye n'imanya interview mashami Vincent ni iki ni indwara imaze kuba muco hano mu makipe yo mu Rwanda championnat yacu bavuga ko ari amateri tugashyekirwa twavuga ngo ni amateri ntiyajya ku rwego rwa professional tugakora n'ibidakorwa umutoza Prince Conference nicyo cyatunyijyaho umutoza ko watsindwa kose no ikipe ya Brazil itsindwa ibitego birindwi kuri kimwe ibobe na 14 mu gikombe cy'itsindwa n'abadage umutoza wayo yagiye muri Prince Conference bamuvugiraho abatoza b'abadage abatoza b'abadage akajyamaza ese ikipe yawe bari bariye ariko yagiyemo yagiye muri Prince Conference ariko mashami ni kenshi tubona atsindwa akoreza umwungirije ariko umwungirije nayo kuba abanyamakuru bamaze kumurambirwa nawe ngire ngo yigira ubwoba mashami vise niba ashaka kumutoza ukomeye niba ashaka gukomeye ibi bintu abyikuramo byo kumva ko agomba kujya atanga interview aca ibiti n'amabuye ariko ikipe yatsinze buri ikipe yatsinze ari kuza kutwikurira muri zone hari muri media zone timuzi ariko ikipe yatsinzwe yanze gutanga interview
bon ni ibintu nyine twavuga nyine navuga biri hano muri championnat du Rwanda bigomba gukosorwa muri rusange ariko ubwo reka twitege sezo iyi sezo yo na IPR nta mukino birakina kwera imikino barimo championnat du Rwanda wa kabiri ntibarakina umukino numwe ariko bazatanga akazi ubwo reka tubitege amaso naho gusezerwa nyine basezerwe nta kipe idatsindwa ariko ikose amashama akoze navuze ataranagira gutsindwa kabiri navuze amashama uko murewe ikipe zamutsinde na reto ntite ko nabigufite ariko kuntu amashama umupira wo utwara reba nkubu yarenze gukuramo Muhaji kugira ubwo umukinyi wo mutoza Muhaji nakorwaho we namukuramo none byagenda bite ejo ntiyakijyamo namwica mu mutwe agomba kwiga ibintu byinshi amashama ivise ni kugira ngo abe umutoza ukomeye atwira cyari yafashitwara yonyine cyangwa yabonye mu competition APRFC ni farasi idafite nicumbagira bihanganye nicumbagira nta ifite APR iri ku rwego ruhamba hano mu Rwanda hani imbere niba ifite umukinyi nka Clément tuvuga tuti ni umukinyi mwiza mu banyarwanda bahari ikabangiyemo bari abanyamahanga none ubona ko ari gutanga ikinyuranyo cyane nka Daoud Ejo akinyi umupira abantu benshi barawukunda Mamadou si bona ko ari umukinyi mwiza ushobora gukina kana akaba yatsinda ariko atanatsinda agafasha bagenzi be gutsinda bitanuke na Victor Mbomo yari umukinyi ne ubona yatsinda ariko ntago yafasha ikipe kujya itsinda ariko Mamadou si bona ko byose izo karitara zifite ikipe PPR zatanga akazi izabitwara ibyo mu Rwanda izabitwara pe nibyo hanze na pyramide ibyo hanze biragoye nabonye mugenzi wacu asesengura asetsa cyane ukinyamakuru wacu kuri kurwa Gasabo Sports nabonye Faustin avuga ngo Felicitation ku ikipe ya APR atariko amahirwe masa kuri piramide z'abatsinda APR ibyo bari kubishingiye ku bitego yatsinzwe bari kuvuga ko itazakuramo piramide nange niko mbibona mu busesenguzi bwanjye bite n'abakinnyi impande zombi zifite ibigwi n'umukino ushize yewe n'uwo ikipe ya APR iri gutsinda biri ariko navuga ko ikipe APR kutaviramo kwirushanwa cyangwa se kuri raundi ya mbere ni ikintu cyiza cyane ubwo reka dutegereze icyo piramide nyine na APR biza uko bizitwara gusa ni ikintu cyiza APR ni ugushimira bamwe mu bakinyi APR ubona ko azamu rwego umutoza Darekonovic yatewe amabuye kenshi ariko mwamutiye amabuye ya sindimo urimo ntago oya murimo je nago nigeze nduta urasanyishi diebere buretse eh jewana ndu je mvuki nari mfite uduta navuze nti pressure yaba y'ubuyobozi bwa APR mureko umutoza akinisha abakinnyi abona biyo kuko niwe nibo akorana nawo n'abanyamakuru benshi akanye navuga ashyiramo Chidiabere wo dipo nibiki nibiki Godwin ariko umutoza ni ukorana nabo je nago nigeze mburemingo umutoza navuze ahubwo ko abantu bashaka kumushyira pressure yo kugira ngo akinishe abo bo bashaka kandi bo batoza ari wirwana nabo ari cyo kibazo yabashyizemo amahirwe masa rwose baratsinda ni byiza banatsinda banakonvenka ubwo rero reka twitege mikino itaha gusa muri championnat APR giye kuzihabya pe irahera kuri Rayon Sports ku itariki 11 mu mahoro abaroni banyumve nabi ariko Rayon Sports APR nikomeza kuri izi nyarugenye zazitsinda hano mu Rwanda irashyiruka yonyine ni farashi kigenda yonyine na police nayo bona igira akantu ngo kuba yaharira abagenzi babo police buriya nayo imeze nka mugenzi wacu bigeze kumugira kuba nomine bavuga ngo azatwaye gihe banje ngo sinagitwara ngo dukorana hari ngari umusini bagutoranyije rero na police iyo igira ku kantu ishobora kuvuga ati nzabererekere PR ariko niba se kandi akantu kubomora ubuzanye mu niko kabi no kantu kari gakene ubu nuza bigende mate ko niza ne PR bizagenda neza n'isuru naka bigende mu gute harumvuzizina njye umwo iki koko nawe mvuzizina kandi mubomoye ko so ndagushimiye cyane bwana Ejidos nakoze cyane kandi rero mu byukuri nuko gahunda za zimeza abantu bakomeza nyine kwa natwe ku Gaseke TV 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 nyine nziza cyane kabisa sana.